Ndijimya k'ijoro, ndanywa amaraso, ndatengura imisozi, nica imbwebwe n'abahigi bazo, ndya imitima y'abari n'amatako ya ba nyina. Rukara ndi dayimoni, nishe Rutindangezi, nsanga umutima ari urwunyunyu, nica Biheko bya Ngobyi, mwaka ubugiri, mbakura ku bugirwa bwa bene Ndori. Ararengananya byinshi n'inge dayimoni. Niba unyita dayimoni, ndiyo, kuko ndi so, ndi sekuru w'ibisahinda, ndi ibisazi bidasanzwe. Niba ugira ngo mbe nakubwira, abanza ubwire bwira iyo kubwerabwera ikubwira icyo wazijije cyamatare. Ndi dayimoni uri muri iryo dini mwambaza, ndi muri izo mpenure murimbye, ni intiti zihigisha uruhindu. Ndi dayimoni, ndi muri izo turu mwagize iturufu. Ndi dayimoni wimukiye muri izo ngurube muguguna n'ubwira. Ni njye dayimoni, ariko sinjye ubatera gusambana bisa, sinanjye utera nyoko, sinanjye utera se ubugona, sinjye utera nyoko gusa nk'inyogoye n'abadayimoni nagira. Sinjye watsinze Nyirangabo mu miko y'abakobwa, sinanjye Kibirira wa miza ya Cyamatare yatembagana Nyabarongo, u Rwanda rukambara buri ubwo ngo bwunze nyoko. Ninjye wawumesheje icyanzu, n'ayo munywa ninjye wayanyaye. Inzangwa sahorobya zamvuye mu mudiho. Ndi dayimoni muritaka amasoro kiyemwe bana, ko ndi no kubw'indagu ngo indahangarwa mbagenge, mpavuye ko mwashira kandi mushishwa nabi mwamashara mwe. Hari aho muzaho twiga kubumba hehe na hobe habe nikobe ho nikoma nikoma amashyi ashyinashyo bashyingurwe shye ashyingiranwe na so. Ni icyanga cy'iyo miranzi murarira, ndi se w'iyo mana musingiza, ni njye Rwanda murwanira. Ndi dayimoni, ndabyeruye, mwendane kuva ubu n'iteka ryose. Ubushyuhe ni ishyano, namwe simwe, ni dayimoni uri muri mwe. Ndi nk'igihunyira, ndi nk'igiheni wabona aho uhungira, ndi nk'igiheri nkuhana ugihunyiza, ndi nk'ikihebe nkutwika nguhungiza. He. Mfite ingoma ndende narimye, ifite ibakwe ryo kwica umugena, nanze urugabano n'abakwe. Utsindiye ubutwari mutikura mu nda amasubira nzongera. Ndi dayimoni, nzagutera mu nzozi mvuze inzogera. Dama kakama nzabanduza, na bamwe bigize ko bandwanya nzabatuza. Cudika nabo batabizi, kandi gucudika nanjye nakubisa, kuko nkukunda nka bihehe. Ndakurenganya akaba ari njye urakara, nkukeneye ndakubeshyabeshya n'aka karimi ka shyari n'aka kanwa kasamye. Namuhwe ngira, sinzi kwifata mu magambo, kandi sinakwitesha kuguhondagura cyangwa kugukubita. Kazungu ka gapeti yafashe amasomo nabi, keretse nkufashe nashyizemo udupeti. None ikirura cyacudika gute n'inama, icyitwumvira cyose gisaza nk'umwenda? Kuko n'itegeko ridakuka, ndindokuta kujya mu mwenda. Amaso yanjye yabonye byinshi bibi, amatwi yanjye yumva ibikabije kurushaho. Umuriro mwakije mu ikoraniro ry'abanyabyaha. Mfite inyoko y'ubugome, na nyoko namwubahuka ejo nkamugira umugore. Ndi dayimoni mwana, ndi mwanga mwabo n'umwaga, ndi umwaka uduhuye nakumwaza, umuntu umwe twahurutwa no gufunga umwaka. Nungikanye ibyaha nkundiraha, ibiryo byose birandyohera, kandi nkurisha ku gahato, nkakunywesha nk'uri muri marato, nkagutamo ibihembo by'ibitotsi bike. Ibirutsi n'imisonga nibyo bihembo by'indahaga. Dayimoni man, udatuma nsasa ubusazi bwanjye nkakubera imungu mu magufwa. Umujinya wanjye mugaragarizaho unuma hakana, nkakarya nkacira amayo aya si amayobera amatagatifu. Ndi umugore nyirabiruru, iminja umugongo mvuza amahiri, imigogo yanjye yuzuye ayabiri. Mfite imitungo y'imihuguzanyo, reka nasasa ubugome bwanjye, n'ubundi si yameze amenyo. Kubita ibitoki bya so byo kunsaba inyama, njabura n'ibiri mu kanwa k'umwana. Ndi inyangabirama no mu kanwa k'inzoka njya guhiga. Mvuka iki se, ndeka iki? Reka mene igi, wenda waca amaguru n'ibiti. Uritondera uwo mu nzozi ne wumva ihembe. Ndakuraza nka Razaro, ngoye nko kubara amasaro, ndi ishyano nk'irya Gashyantare. Nimba ushyushye ngwino dusambane. Turi ku cyotero, ufite icyaka nk'icyuya cya so, ubwo nyoko yanyimya mpe nyina wa nyina. Sindi mu bujajwa n'amanjwe y'izi ndaya, ndi njye njyewe njye njyenyine, ngegera mu ngeri zose. So soma sokuru mwisunge, musakirane muri busumizi. Hera umusaza umusa agusise, ni ufise isene wa sarigoma wenge. Ndi diamond, ndi diamond, diamond. Umutima wanjye waritse agahinda n'agahiri, umuti wanjye ni ukugutera ubuhiri. Hihihihihi, mu mufuka mfite imiri, izo mini nge nzikiniramo ndenze migi. Naroze so, naroze nanga gucya, ndi nk'icwende narose sho ndi gupfumura icyuma n'indege. Dawe uri mu ijuru, yivuge bwa nyuma. Life, iyi foto yawe nshyizeho inuma. Ndi dayimoni.